mukasa okay ntabwo jewe sigaye nitonda ikimba nagikubita reka nze babwire igenda na umva mukajya kwikaragira higiri ntabwana bari umukazana wacu reka urandeberana aho nanzirira iyo wanshinze kibunyuza aha yari kunyura higiri hasi akandagiye muri za mboga mama yateye ejo bundi yamuhitana umukubite n'umukubita ndakubita ngashwanyaguze mfata akaguru makamwe hara hejuru natandi suzi ko maze amezi 6 udahembwa kase karenga naje kubihindura ndambara nanje anigeze none ntabwo uzashaka kakandi kageze cyangwa weho nawe ujura urambara ibigeze izo mishubi ni mishubi so bizis yarenze wikwigurebe kavura mwana garuka icara aho ngaho mwana kamubwire urumva urikumva maze se nkumva umusaza wanjye nzi nose ugiye hema azankoza isoni mwana mwana ubwo se shamameye karaga kobwa mwana kano kanya mwana ntabwo byo bintu wabi dore yabuza hanyura harazitiye mwana aragaruka namucakiye nakubwiye namvuganaga n'indaya kandi ndabasukira urukumbazi waretse ngagutuma mbese urukoma masinje kabiri kangaho ntumaje ariko kavuga nakugurira basi ndi umwana wo gutuma waretse ko nakuguruka reka kunyiruka areka kunyirukaho ntabwo magana 5 kawe nshaka nagwigihuru nta gihumbi cyawe nshaka nta serivisi n'imwe nje nkoranaga nawe genda uje uraja cyangwa ndayizera ry'Imana nuko gukumva kandi gikomba nagikubita kandi ndagukubita mwari reka usanga serivisi nta serivisi gutanga aha yemwe nje se nkoreraga bibiri se muzamenya ryari ko ndi umupatoro ntakiri umuntu umeze nkamwe mwambura gusa okay ukanyishe ndarusha ngareka ndagwa bitatu nta bitatu ndagubasha ushaka ngaho se wamba bari ngigendera ujyase nagutu none unje wereka mpa amafaranga ureke nigiraho ndi kujya singo urayamusore umuti nakwishura mu madorari sikumvikanye ibintu bushize ukanga ndakwishura mu madorari naga serivisi gato kumvikane oya ni gato n'ukuri ngende kwihuta singo mfite ahantu ndi kujya kandi ngareka ngakubwiye n'iminota mike naga serivisi gato umva rero ngubwire mu gihe ibintu twasezeranye utari gushaka ndakwishura uyu muti mu madorari narakubwiye ngo ubuzana gatumwa umwaka bezo kamwe umatubiri umuhobera rimwe umuhobera kabiri nimba umuhoberanye mu kamarana umunota nje tugahoberana tukamara iminota 2 gukuba kabiri teta teta oui wari wagiye wa nari gukumbuye kwemeze meze biteteza meze neza meze amakuru nari gukumbuye warahindutse kabaye keza cyane nawe cyangwa abana yashize wabibonye cyane ndabona umeze neza cyangwa ndaho ngaso nese uvuye ndabona inyuma ho gatoya nuko numvise wari uri gukomanga nyine bitotse kandebe sha wow cyazi urabibona deza nyine museni ngo kujya mu nzu suri kubona kano kayaga cyane ni nakeze reka twicara hano ku muryango resko papa ntago abikunda ibintu byo kwicara ku muryango ariko reka twiyicarire nyine twiyemo oya weho ushaka ngo ngenda guhobera gusomera sheri wanjye reka weho ndagwa amafaranga nikomereze nigerere muri gahunda zanjye ndagwa amafaranga weho ubwo wose abaye ushaka mu buzima bwanjye naho muriraga n'amafaranga uyamenye nyakoze ujye kuyanywera ubuse ntiwayagwana agakoti keza ntago ngenda gase nkatera umuntu injuga kamereza nkinywera niriwe njya guma oya nana nabyinjuga uragenda urikugurana kabari kose mbwira weho ubwo ngo ndaguhanga ubundi urumiki utubizo tubiri shiruka kumva ko dutuje umeze neza cyane none se musaza ariko nawe mbona musaza wanjye se ko aba yagiye nta musaza we kazana yabaye bogari none hari ukuntu avuga mwana ijwi rye abwira ko mukundanye shari kanze ngukuriye nta mungu ndamukunda ugira ute ndamukunda ukundana nande na musaza wawe ngewe tegereza kandi ikindi turanakundana nawe
arankunda. urabizi neza se ko gukunda Cyane ubu rwose. suza hari Ndabizi nijya akunda kandi ikindi ntabwo yaciye. niba uri nk'uwa hafi uri nk'uwa 40. Oya pe, oya ntabwo bibaho ntabwo. niba uri ubuza abakobwa mpura nabo bampamagara demayi. Ntabwo bizi pe, arankunda ati nanjye ndabizi ibintu uri kubeshya. kandi nanjye bwasanga ndi demayi wawe. Oya pe. Rero musaza wanjye ndamuzi neza bihagije ni akaraso ka mama ndamwigeze sibyo ndamukunda wimubeshyira ushaka kudutandukanya ndamukunda cyane ntawakubuza ngaho twara ubwo dushaho njye kandi ari musaza wanjye ahubwo sinzi impamvu wumva udashaka kunkundana nawe ntabwo nigeze nkubuza nuko ndimo ndakurabo oya ni ishyari sinzi pe ngaho mutwara ahubwo nuba uri kurira utazangaruka imbere umbwire ngo teta ngo urumva ntabwo nzigera ndira reka uraje uzarebe ukuntu uzabimenya murabizi neza ko mukundanye cyane rwose ubu se mwakundanye kuva aho mukundaniye umaze gukundana nawe mumaranye amezi angahe se nubwo tumaranye nk'amezi 5 urumva 5 nyine ubwo se urishuka gukunda muri ayo mezi cyane ariko uzi ibintu twikorera nta makuru ufite wowe umva ndagukomeje ugize amahirwe unsanze hano papa wagusanze ahangaha ukibesha ukagita ngo uvuga ngo umusaza wawe yaguturumbuka yaratunaniye urumva niba namwita niba ari indaya y'umuhungu yigwa mu dukobwa nta kandi kazi ashira tubihindura shira oya mbwira amafaranga ndagwashira nzabugubuta noneho niba atari no kumenywa nta kintu kuvuga mbese ninjye nzabaho nk'igiti nirwa ndi kubareba muri gukora ibyo muri gukora muze ngo nje nandi umuntu weho ndagutuma none ubu simuterese wanyemera oya wewe utatuzabiganira ibiki tuganiraho tuzabiganira nibyo dutubize abasinyabe ubwenge ugiraga buri munsi ubwira ubwenge ngo numfite ubwenge gutera ahangaha gutye nanjye ngo ngende ndikumva ndi muntu uze ndimo mu gicu ufite amafaranga utajyaho ndi kukubesha umunsi rakwishura mu madolari ni amadolari gawe nshaka turebe ubu iri dolari wajyanga iri ngiri yivunjishe ivagamo miliyoni y'inyarwanda hajya mu bantu batunze miliyoni ingo barabituma umumiliyoneri nesi inka n'indimi oya kangoye n'akanyarwanda kamwe kwako ngwaye miliyoni ubwo nabwo akanyarwanda ka 500 oya nawe mabibiri joragabanya umutima mubi yewe atari bibiri usuzi ngo nje najyayo reka buriya reka nkubwire ese uzi inzira byanyuze no kugira ngo uramuhunga kwemere uzi ibindi bikorwa bya yarafite bimwirukankagaho nkahita mvuga ariko ubusunguhaye miliyoni na 100 ngahe miliyoni n'ibihumbi 2 ahubwo uzagera no mucungira iki kintu ni cyiza ni nziza nyine iyo noti none kimenye reba iriho na nuza ni Trump ni Trump afite ibizuru bimeze uko none ko yaba ari kibi umurusha ubwiza yo uri n'akaboga ngiye muri Amerika uziko bahita bangira perezida bageneraga ko ubwiza bajya kugira umuntu perezida bahita bagusha no kuri iyi noti yabo nje naba perezida wa Amerika baje ndavuga ni hajya witwa Ayisha baje ndavuga nti Ayisha mu murebere mu madolari mu muhereze mu madolari nje nzaba perezida wa Amerika ndamubwira oya enda ushaka kunjika wa nasoni nisho kuri kwimana ari njye ndeba nibona nge nayo turi muri paradizo twenyine twibereyemo wa peke no kuri kumanda gukunda none uburyo uri keza none ari ukuntu ujyuma kabizo hano natunga ati ndizina ry'Imana do uko cyane numbuze n'ikintu mvuge rahira no kuri kwimana ndagukunda peso bizi kandi nanundi mungu nabona kuri Imana nakunda nkawe uri seriye none ngiyewe shuko kugira ubyemera ngiye uburyo ngukunda ngiye baba nambwe ati dore usureba hano turi abati aho sigenda bafate uhamuhereza ntabwo hano kuri kwimadore none sambe nawe uri gushira mu kabyo kuri kwimana ahubwo mva nkubwire nigeze kwicara umunsi umwe mutekerezaho pe kanekereza cyane uri seriye akira kana telefone ukamumere umubwiye ngo kuri WhatsApp namuzi utari wonza akagurira kuri telefone nawe utanze akakugurira telefone uyihereje urabungu telefone oya witurunguranishira ngera ndamukunda uyu mujyanire nawe utanze none siko n'abandi ntuze abandi bahungu bose bagiraga abantuze bakundanaga nta uratanga undi nyine ngo muhereze ikintu nk'iki ngicyo muhaye nge ndamukunda bwana nukomeje kumfasha neza wonza kugurira irenziye nuko wanga gutumika rangwaye miliyoni nimwe na 200 n'ibihumbi 2 ubutanze aguheza ngo tutunoti dutatu
ngo aya mafaranga izana ibyo tubizusha ngagenda uyu mumera ubwe ngo WhatsApp namubuze sampaje uriya yaratunaniye nta n'amazi ashobora kuzana mu ruhu uramubeshyira rwose kankubwire sibyo hari ikintu dupfa hari musaza wenda basi ufite ngo uvuga ati nanjye nzamuguha ntacyo musaza wanjye namwima ndamutse nyifite ariko musaza wanjye ndamwiyiziye neza nta karaso ka mama ubwo abyuka mu gitondo yagiye ahera kwa Tereza atereta kwa Simone agakubitayo ubwo niko kazi agera ahangaha iyo agize amahirwe agasanga ibiryo mu kabati araryama arakurya hakagenda twahamagara tugasanga yagiye kare none nawe ngo urategereje ngo murakundanye kundanye shange ndamukunda ariko nubwo nanamureka uzamureka ubonye ibyo akora uramubeshyira kereka njyewe ubwanjye mwiboneye nyine uzamufata cyakora nimubona biratinda se ko na mukanya ushobora kubona tungusara mukanya ukabona ari kumwe n'abo bakobwa oya pe ntabwo umusaza kandi none ikibikiwe nta n'ubwo cyiza ajya gutereta yavayo akajya kwa runaka ubu nawe wasanga kuva mu itorero mwe mwahura wari umukumbuye gusuza kumureba cyane rwose nari mukumbisha uko seraza ryari Yesu ndamukumbuye gusa ndamuhobera we wari umukumbuye cyareka imishwezo mwana maze abakobwa b'iyi minsi ntimuzi gushira muri logique ngo murebe uretse musaza wanjye ubona azakumarira ntabwo bizinye byinshi cyane ubona azakumarira byinshi cyane no no kugira ngo azane amazi mu rugo ari ikibazo oya ibyo ngibyo byuramubeshya kandi ikindi urumva tunabanye twafatanya mwafatanya cyane rwose reba umuhungu ngana kuriya bakigurira ipantaro wimubeshyera ariko wimubeshyera agabanya utongera no kubivuga nawe ko ndikumva aha ngaho nimukunde da mukunde wese nta musaza bafite ngo nanjye mundangire wasanga nawe ameze nka musaza wanjye ya musaza wanjye ntabwo reka musaza wanjye we noneho ni mubi cyane deza sinakwangaga ntabwo nanze ko ukundana n'umusaza wanjye ariko nibuze ubwenge uri umukobwa ujijutse mu mutwe ushatse warekana na musaza wanjye cyane mbona uri umuhungu udateye isoni uri proud yanjye mani nshobora twanajyana n'ahantu tugasohokana nta kibazo mfite hari ukuntu ujyana n'umuhungu sibyo bitewe nuko aba ameze ari kibi yambara nabi atazi kwiyitaho ukumva biguteye isoni ariko wowe ahantu hose ikindi njye urabizi nyide umwana mubakire mu rugo dufite amafaranga reba ukuntu ugaragara ukuntu mba ngaragara kuri drip zanjye ubundi ngiye mani ngiye kwambara neza ni ibintu Imana yavuze ati wa muhungu we njye ndaguhaye yambarire neza ubundi umwihere umukobwa mukunda asubube nabonye kukwica mu mutwe oya nta kibazo nta kibazo no kuri kwimana niyo naguma niryamiye ahangaha ubwo dore na ya modoka ya papa afite ndayiguhaye iriya yose ngenda jya mfate ko ntake zayo mfate n'iranuza nguhereze byose ndabizi uri gukabya we ntabwo nakabya njye noneho n'ikimenyimenyi kugira ubyemere sibyo ushyira akabiza hano mwere noneho kugira ubyemere arihe inde gatumwa na sobizi sibyo bwagiye kureba ka gakobwa dore n'uyu nawe ngo gabaje kugira salamu alaykum ariko umusalamu wa barakatu ko umusalamu wa barakatu none narenze umusaza n'inshuti yanjye hano se bakubwiye ko hazaga indaya ntabwo ndi indaya bakubwiye icyo ndi cyo muri rugo nje ndi umukozi wo muri rugo ncungaga ibintu byose yaba imbeba yaba imiserebanya yaba ibijura yaba ibintu byose bizaga muri rugo ni nje bikontorora rero kuza hano wagombaga kumanza gusinyisha impapuro bakakwandikira bakazinyoherereza aho nari kuba ndi hose ukanababwira neza ukuntu wambaye ubusa kuza hano wambaye ubusa ntabwo bizi bakundanye na musaza wawe ubonanye mbana musaza wawe uziko bamundidishije wanjye gera we kagashinzi nakahe dore ukuntu gatumira ubujisho we cyakoze papa gusanza wawe wakagoryi wese wagacucu we kabiri kangahe abahungu abakobwa 800 bakunda umuhungu wajya ngo wabuze ubwenge ubwo se twabiganiriye ewe gandebera utuguru reba utuguru utu tuguru tumeze nk'uko baka wanditse ku musozi reka nze nkubwire we
nta soni ngo reba nasoni inzara reba izo nzara utu tuguru uri kubona nitwo akunda kavu uza abakobwa bakundanaga mureke kumubeshyera icara uyu nguyu icara oya ndacyakubwira manze mubwire neza mpagaze wenda ntibwari bunyumva umva rero wagakobwa hari umukobwa ufite se w'umuminisitiri hari umukobwa wundi w'umufandi hari undi mukobwa urukumva agashinziwe ufite izo mudiregiteri hakaba n'ubundi mukobwa ufite iwabo bafite amafamu bafite inka bajya bazana amata bazanaga amata bakamena hano hose tukaja turasohoka turi gukandagira mu mata tukinjira mu mata tukiberaho mu mata wangegera wazanye iki hano umbareka nse mbabwiriye ibyo byose muvuga birabareba noneho niwongera kujya kuvuga uvuge neza nsanga wongegera rero muneke mbabwire nijyaho nakunze umuhungu wanyu uzanye inkwano se reka nzi simwebwe nakunze rero uwo nakunze arahari kandi nawe arankunda ndabizi icyo nabwira n'undi ngasobukwe uri kubwira sobukwe gute oya muceceke urimo uraducecekesha mu rugo iwacu ndanagiye baza tumuka va hano wavumbi cyane rwose ndagiye va hano nta mukazamu kurimo uraducecekesha turi mu rugo iwacu ndetse ko mumvugira sherina ziba okay ntabwo njyewe sigaye nitonda ikimba nagikubita reka nze mbabwire igenda nagiye umva mukajya kwikaragira higiri ntabwo hano n'umukazana wacu reka rero urandeberana aho nanziririye wanshinze kibunyuza aha yari kunyura higiriya si akandagiye muri za mboga mama yateye ejo bundi yamuhitana umukubite n'umukubita ndakubita ngashwanyaguze mfata akaguru makamwe hariya hejuru suzi ko umaze amezi 6 udahembwa none ni ukumara umwaka ahubwo nje nyukubise hano mabuja ahita anyongera yaraga kuba njye kugakubita nje mbonye gafite dutawe tweza nje nahita baraguhanya ko tamamagara hari ubwo bandusha imbaraga ndabizi wasanga wenda ageze narahita agahura nawe ngafatiye inyuma nk'uko inyuma amaboko gawe nkwereye wabazana yawe ngafatiye inyuma nk'uko ukakabaha iyi noneho nkahita mfata akaguru kamwe nkagashiririye none se kubonye ko yambaye impenure irashati niyo uramuzirikiye ishati nje ndamuzirikishije ikote yarenze nabwo wanamubona kahise karenga nanjye ngiye kubihindura nje ndambara nanjye ngejeje none ntabwo uzashaka kakandi kageze cyangwa weho nawe ujura urambara ibigeze izo mishuri ni imishubi so bizi yarenze wikwigurebe kavura mwana garuka icara aho ngaho mwana akamubwira urumva urikumva maze se nkumva umusaza wanjye nzi nese ugiye hema kavura isoni mwana ubwo se ushobomeye kari agakobwa mwana kano kanya mwana ntabwo ibyo bintu wabinywa dore yabuze ahanyura harazitiye mwana aragaruka namucakiye